burya hatagaragara niho Imana ibonera yuko uyubaha. Bibiliya itubwira ko ngo mu nzu barara babiri, bari babiri mu cyumba kimwe, uzi gukiranukira ahantu muri babiri, wowe n'icyaha. Ari kumwe n'icyaha, wese ntubibona. Ubundi reka mbabwire, simbyumva cyane. Telefone se nikugusha, uravuga ngo niyo yangushije? Nkaho telefone ari ikurusha ubwenge, ni wowe wigushije? Kuko buri kintu cyose iyo ugiye hari byose bihita biza, abambaye ubusa, uko batanga keya, byose biraza. Ijambo ry'Imana dore wa mugabo mugore mu masharirene, impapuro zose zirahari, ukiruka uti turi wagira ku ndirimbo ya ntuzafatwe, wagira ko sawa, ugatangira kureba ibikwica, ibikujyana mu mubiri, ibikugusha. Ureba ibikugusha, ibiguha imbaraga ntibiba bihari. Kuko nta muntu uzajya kunywa urumogi atazi ko urumogi ari rubi. Buri munsi byirirwa bivugwa, kandi simfe no kuvuga ngo ni rubi. Abarunyweye bo bakabigiraho, bigeze baba bagabo n'abana. Ninde mugabo wabaye umugabo yanyweye urumogi? Reka tuguhe ikaze wowe udukurikiye aho uherereye hose, waba uri mu Rwanda, waba uri mu mahanga ya kure, muri Amerika, i Burayi, Australia, Aziya n'ahandi, n'abari mu Rwanda hano twegereye nabo turabasuhuje, baba mu majyepfo n'amajyaruguru n'iburasirazuba n'iburengerazuba. Mwashirire waramutse, suhuza abantu nka batatu turwaye poromosiyo. Ubu se koko ndasuha? Aho kukereka nimba suhuza wenda mu byiciro. Basuhuje batatu. Okay. Ubu ni abantu batatu wabona basuhuza. Nshaka kuma gusuhuza abantu batatu ni ikizamini. Ndahita mbasuhuza ahubwo muri rusange. Njyewe abantu umwe, babiri, batatu. Basuhuza nyine batatu. Okay. Ndasuhuza abaganga. None. Ndasuhuza abaganga uko bari hose. None se abaganga ni umuntu umwe? Vuga ati ndasuhuza runaka, ndasuhuza Israel na kameramani. Ni urugero? Ntabwo nabishobora, njye mfite inshuti nyinshi dukundana cyane. Ntabwo nabona ndasuhuza muri ibyo byiciro. Ngo suhuza ibyiciro bitatu. Ndasuhuza abaganga. Abaganga aho bari hose, abaganga bo ku Muhima, bo muri CHIK, n'abaganga b'ahantu bita Kabusunzu, n'ahantu hose hari abaganga. Bari abantu bakora akazi gakomeye cyane kandi bajya badukurikirana. Aba kabiri ndi gusuhuza ni abashinzwe umutekano, haba mu bihugu byose atari na hano mu Rwanda, aho bari hose, uko badukurikirana mu nzego zose. Ari abapolisi bo mu muhanda, nkubi y'imvura irimo kubanyagira, ari abasirikare imvura iri kubanyagira, kandi bose barakurikirana Kwizera Yesu TV, nabo turabashuhuje rero. Abandi ba gatatu ni abarimu. Ni abarimu bari kuduhera abana uburezi, ubumenyi, nabo ndabashuhuje cyane, no ku Isimbi aho Wiragesha Rirede yiga, n'ahandi hose hari abarimu. Aba ni abantu b'ingenzi mu buzima, b'ingenzi ariko. Umwarimu, umuganga n'ushinzwe umutekano, mba numva batambuka nkabakubitira ntuzi. Ndabemera cyane kuko ni abantu bakomeye cyane. Yego, ndabashuhuje rero. N'abantu bose bakunda Kwizera Yesu TV, nabo ndabashuhuje. Abari muri iki gihugu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye, abari muri Amerika, abari muri Canada, abari mu Bufaransa, abari muri Australia, abantu benshi benshi n'abantu bashinzwe umutekano mu bihugu by'amahanga, turabashuhuje kandi turabakunda mu izina rya Yesu. Ibyiciro bitatu namwe. Ariko mama Sharire, kujikunda abasirikare cyane. Ako iki kibazo kuki muhora mukimbaza kandi mpora nkibasubiza? Ariko se nkubaze, ubundi usibye umuntu wenda waba utorotse ibitaro, usibye umuntu waba utorotse ibitaro by'Indera utuzuye mu mutwe, sibyo? Ubundi umuntu utakunda abasirikare yaba afite? Njye ndabakunda cyane. Ndabakunda ni uko n'imyaka yo kukijyamo yarenze, nari kukijyamo. Ariko ntacyo ndi umusirikare wa Kristo, ndabakunda. Reka kandi nkubwire ibintu byinshi mbakundira, sibyo? Kandi nawe utavuye Indera nyine udafite ikibazo cyo mu mutwe. Nanjye reka ndi umusirikare wa Kristo. Yego. Urumva? Bagira uruhare mu iterambere turimo. Nubana, nimba Imana ivuze ngo mama Sharirene
nzakugirira gutya na gutya kambira umugisha ni ukuri kose umusirikare adahari imbunda akayibika akajyiwe akaryama iby'Imana iri kumbwira byose ntabwo nabirya nabirira heze nababwiye ko imbunda na bibiliya nibyo bikora akazi gakomeye imbunda na bibiliya mujye mubyubaha aho biva bikagera ugomba ashetse kuvuga ngo umukozi w'Imana umusirikare wa Kristo n'umusirikare wo mu buryo bw'umubiri rero ngomba kubakunda kuko ndaryama nkizigura kuko nzi ko imbunda zirahari marayika bahari ariko arwana mu buryo bw'umwuka ariko n'abasirikare bakarwana mu buryo bw'umubiri bafite bafatiye runini si rero ibi byose twirirwa twidegembya duhora kuri kamera nuko baba batubereye maso yego yes gira ngo murabyumva rero iby'abasirikari abaganga n'abarimu mu by'ukuri mama Charlene asuhuje inkingi nizo nkingi buriya n'ibihugu biba bishingiyeho uburezi umutekano n'ubuvuzi ibyo gihugu cyubatse ibyo bintu bikomeye iterambere riraza no mu buryo bw'umwuka rero umukristo ufite ubuzima bw'umwuka bwiza akagira umutekano wo kwirinda ibyaha akanaharanira kwiga ijambo ry'iki ry'Imana urumva umukristo ari mwiza cyane vuguta amen amen kandi nuko turi mu cyo ntabwo uribwira abantu badukurikiye kuri kwizera Yesu nubwo ari kumva uri mama Asha n'ari kumva ntabwo ndumushyitsi cyane kuri kwizera Yesu TV kuko nubwo nafunguye cano mama Charlene official nibundi nkomeje no kwigisha kuri kwizera Yesu TV rero abantu batanze bambonye ari nonaha nitwa Mukesha Imana Emeritanzwe ku izina rya mama Charlene ndo mu mama w'abana batanu ndo mukozi w'Imana yes nkuko bivuze rero ati afite sheni yitwa mama Charlene official tunibutsa abantu ko kuri iyo sheni abantu bashaka inyigisho za gisirikare umusirikare wa Kristo do bamanukire yo rwose barebe yo hari episode ubu hariho nk'iya gatatu iya gatatu iri bugereho uyu munsi rero rwose hariho n'ibindi byigisho ariko bakumbuje inyigisho iriho y'ibintu bizijyanye n'umusirikare wa Kristo abantu rwose bakurikira kwizera Yesu TV baze kunyarukira aho babirebe uyu munsi rero ntabwo nje nibwiye abantu batanze kuri kwizera Yesu TV nitwa Israheli Imana yashimye ko uyu munsi nyine turi buze gukorana ikiganiro kandi twizeye ko kiri bugende neza nkuko nari mbivuze uyu munsi nkuko n'ubundi twatangiye tuvuga ku bintu abaganga abasirikari abarezi twebwe tugiye kujoguramo ijambo rimwe ry'umusirikare wa Kristo uyu munsi turaza kwiga urubyiruko cyangwa se abasore ni gute umusore ugeze mu cyiciro cyangwa se nyine urubyiruko urumva iyo umuntu ari urubyiruko si n'umusore gusa n'umukobwa iyo umuntu ari urubyiruko amaraso aba ashyushye abo basigaye bavanga abana babo ngo bafite ubushyuhe nyine amaraso aba ashyushye ku buryo umubiri ushaka gukora ibintu byinshi harimo n'ibyaha turaza kwiga ku musore mugenzi wacu w'umukurambere witwa Yosefu tuturebere hamwe ubutwari bwa Yosefu icyo yatwigisha tunige se birashoboka koko ko umusore wageze muri biriya bintu nk'ibya Yosefu yagezemo kuri ubu birashoboka ko yabirokoka mama Charlene ibiki reba igihe Yosefu ibintu byamubayeho kugama kuri muka Potifari birashoboka ko umusore muri iki gihe wageze muri kiriya gihe yabirokoka birashoboka kuko nubwo ndibijya bishoboka nubwo atari benshi ariko barahari mvuze yuko badahari amaraso ya Yesu yaba yaramenekeye ubusa birashoboka kuko ikintu cyafashije Yosefu n'undi wese cyamufasha kuko Imana ibiri tayari guha imbaraga uwo ari we wese gusa Yosefu yari yaromatanye n'Uwiteka ni mu buryo bugaragara yari yaramutanye n'Uwiteka kandi Yosefu yari azi aho ava n'aho ajya kubera yuko ni ikintu gikomeye njye ndeba ukuntu Yosefu ni umusore nkunda gutangaho urugero nimba hari umuntu wari ukeneye keya Yosefu arimo yashakaga keya pe mu buryo bugaragara yari umusuhuke bari bamutaye mu mwobo bamugambaniye bene se bari banamugurishije yari ari mu buzima bubi yari afite igihunga cyo gushaka ubuzima nta rinye yari afite nta cyerekezo muri make ni umusore bagombaga gufatirana
agahita abyemera ariko urebe ukuntu Yosefu yabaye umwana mwiza uriya mugore bibiri ivuga yuko Yosefu ngo umugore yamusabye ngo mu nzu nta bandi bagabo bari bahari bari babiri bari babiri burya abantu reka babwire abantu bajye bakeranukira ahantu hiherereye abantu ntibagashaka kugaragaza agakiza imbere y'abantu mu nsengero mu mirimo bakora burya hatagaragara niho Imana ibonera yuko uyubaha Bibiliya itubwira ko ngo mu nzu baharaba babiri bari babiri mu cyumba kimwe uzi gukiranukira ahantu muri babiri wowe n'icyaha none Yosefu yari kumwe n'icyaha wese ntubibona ubundi reka mbabwire se mbyumva cyane ahantu ugera ari wowe n'icyaha gusa wowe n'icyaha niho Imana ibishaka aho hantu Imana ihaha agaciro kurusha ahantu buri n'icyaha n'abandi bantu ugatinya ko batandera batambona ukabikora ngo batambone ariko ngo bari babiri niko Bibiliya ivuga abantu abo bagabo bandi mu nzu ntibari bahari hanyuma umugore aramusaba ngo reka turyamane hanyuma amubwira ijambo ryiza aramubwira ngo databuja yangabiye ibintu byose ahangaha ikintu ntemerewe gukoraho ni wowe icyitonderwa Yosefu nkubwire ngo yari atangiye kwiyondora yego kandi burya iyo uri inshuti n'umugore mu rugo uba wafatishije uko mu rugo utabaye inshuti n'umugore mu rugo nta wumva nta n'ikintu umugabo yakumarira n'abana ariko iyo ushaka gufatisha mu rugo ukavuga ngo mpafite inshuti ubanza kuhagira inshuti y'umugore noneho we rero umva promosiyo yari ahawe byari ukuryamana n'umugore w'iki n'umugore w'umwami umva umugore w'umwami utagenda ku zuba uko abyumva umugore w'umwami utanyagirwa n'imvura umugore ndakwinginze ntago wenda yari umwami ariko muka Potifari yari uwa kabiri ku mwami yari umuntu ukomeye yari ni nkaho yari nk'umwami muri make mbese yari umuntu ukomeye cyane burya umuntu wicarana n'umwami bagapanga iby'igihugu ni nkaho aba ari umwami ntiyari umwami neza ariko yari umuntu ukomeye yari uwa kabiri ku ibwami hanyuma kuba yari gusambana n'uyu mugore do yari kuba yirukanye nyakatsi zose z'ubuzima bubi yego ndetse mva yari kuzatungwa n'uyu mugore no kugeza no ku muryango we muri make yari kuhagirira ifiyeri ariko ari amafiyeri arayata ari icyubahiro aragita ibintu byose abitesha agaciro yumva yuko ikimufitiye umumaro ari ukubaha Imana ya Isiraheli haleluya kandi mureke mbabwire iyo aza kuba ari muri iki gihe hari abasore bagenzi bawe bari kumuhugura bati wakiginga we wakirezi we wabyemeye nturi bwihane imboga zibona abana ariko ndashimira imana nubwo atabikoze ntabwo Imana yamukuriye kwaho n'ubundi icyo yagombaga kubona yagize gute yarakibonye tukiraho duse nk'abanariza ibintu byari ibintu iyo Yosefu yemera kukiriya gishuko yari kuba burije w'umugambi w'Imana kuvuze yari kuba oya ni umugambi kuko wibuke ko kugira ngo abikegera ku mwami byasabye ko abanza kunyura muri gereza akarotora inzozi yarotora inzozi umwami akabimenya akamugira umuntu ukomeye ibasi yabyemera n'ubundi byari gukomeza nyine kuba wuko akaguma muri umukozi iyo abyemera yari kuzapfa ntabwo kuguma ari umukozi se yari no kuzapfa umwami yari umushebuje yari kuzamwicira ku mugore we buriya n'amahirwe yagize yagiye muri gereza ariko abeshyerwa Imana imukurikiranirayo ariko nyine iyo yemera kuryamana n'uriya mugore nagira ngo nkubwire ngo amasezerano ye n'umugambi Imana ari imufiteho byari guhita birangirira hariya ni nayo mpamvu nibutsa abasore babwiwe ingo z'umugisha Imana ikamubwira bafitanye ibihe byiza Imana ikamubwira yikunda Imana ikamubwira yirinda Imana ikamuha amasezerano afitanye ubumwe n'Imana byagera hagati agakwepa akica amasezerano igihe cyo gushaka cyagera rero agatangira ati Mana ibyo wambwiye kandi baranyuze hehe baranyuze mu isezerano rero abantu abasore n'inkumi urubyiruko bajye birinda kuko ubundi ubuzima bw'umuntu ni wo bugendana ubundi ntubona wowe ikiri muri wowe ntabwo uzagisanga imbere nikitaba muri wowe imbere ntacyo uzahabona
imbere hawe nimba uhashaka ubuzima bwiza buri muri wowe imbere hawe nimba uhagomba kubaho biri muri wowe muri make nta muntu wo ku ruhande uzagushakira ubuzima ni wowe ku giti cyawe rero abantu bajya bica amahirwe Yosefu yabaye intwari yanga yanga kugira gute yanga kwiyambura amahirwe aremera ngo n'umwitero niko yarasigaranye karakende asiga umwitero uzi ikintu bivuze nuko gukiranuka gukiranuka bishobora kugushyira mu gihombo uremera na twaduceka tukatura na twaduke yugahuhuka twose tugahuhuka n'umwitero ngo arahe umusigira ko biri kose yaragiye imbokoboko ariko nubwo yamusigiye uri yamwitero imbere hari ibyari bimurindiriye burya Imana aho yari iri kwishima ni kuvuga iti dore umusore wanjye noneho uriya muryango rero yagombaga Imana iteye ubwoba Imana ni inyabwenge uriya muryango Imana arize ko azawinjiramo kandi yarizi yuko azagenda agasobanura inzozi zananiranye yarazi ko nawe agomba no kuzahabwa promosiyo abantu bajye bitwara neza rero mu busore bwabo ko ibintu bya Yosefu ko biryoheye amatwi bo icyo isomo twakuramo mu rubyiruko ni ukuvuga ngo niba iyo modoka ufite ubona igiye gutubugwa mu cyaha jireke ariko mashe rero ubu biragoye ariko nta kigoye nibyo mwishyiramo none se reka nkubaze bacike polisi ivuze iti dushyizeho amande y'abasomana uwo tuzafata noneho bagashyiraho na kamera noneho wenda n'urugero ntanze bavuga ati tugiye kwisitara kamera ahantu hose ku buryo umusore n'inkumi bazasomana azajya atangaye bakabaca amande aremereye ugira ngo ntibabigabanye ahubwo uvuga ngo muba mwabipinze mukabifata nk'ibintu bitagiye noneho akavuga ati umuntu tuzafata yasambanye azakatirwa iyi myaka abantu benshi babigabanya da ariko kubera yuko nta muntu umubona n'Imana yacu urayizi izahanira rimwe izahanira rimwe ku munsi w'urubanza nyine niho barindiriye kandi ngo bazi ko Imana ari Imana y'imbabazi Imana bayifashe nk'ibintu biri aho ngaho ariko buryo umuntu azi icyo agamije umuntu azi n'icyo ashaka azi n'inyungu azakura mu kudasambana azi inyungu azakuramo akabishyiraho umwete ubusa abantu nibashaka inote bakazibona bakiyuhakuya ikintu cyose umwana w'umuntu yashatse kugeraho akigeraho ubusa umuntu uko abyuka saa cyenda z'ijoro nuko bananiwe kumenya ko ibitoki kugera saa mbiri ari byiza ubusa ko umuntu araza amaguru mu ibasi arimo kwiga kugira ngo azabone diplome hari ibintu by'uyu mubiri abantu bashakisha imbaraga n'ubwenge n'ibitekerezo ni naho ujya wumva ngo abantu baturutse imitsi yo mu mutwe kubera gutekereza cyane no kugira gute bari gushaka ibidafite umumaro n'ibi rero uvuga ngo birakomeye babishatse byakoroha none mama Sharire ni iki cyafasha urubyiruko rwo muri iyi minsi kwirinda ibyaha cyangwa urubyiruko rukora iki kuko muri iyi minsi hariho ibyaha byinshi byibasira urubyiruko cyane ubusambanyi n'ibiyobyabwenge urubyiruko rwaba ruse cyane tubanze tuvuge ku rusenga tuze no ku rudasenga urubyiruko rusenga ni iki rwakora ngo rwirinde ibyaha ariko rero njye no kumbwira ngo urubyiruko rusenga ni iki rwakora ahubwo njye ndibwira abadasenga njyewe reka nkubwire buriya hari n'abantu batajya bancira ishati abantu baba mu rusengero kandi ikibazo mu rusengero ni abenshi bagerageje none se nyine ni gute urubyiruko rusenga rujya kumbaza ngo rubigenze gute kandi habaho gusenga navuze rero urubyiruko rwo mu rusengero ubona mu cyumweru ruza gutera none se nyine ko rwo mu rusengero none kandi ikibazo wambajije abo mu kabari oya buretse turaza kubageraho kandi ikibazo bamwe mu rusengero n'ubundi ababagerageza bari aho mu rusengero none se bahunga urusengero bajye hanze none se shitani tuvuga ko iri mu rusengero n'imana iri mu rusengero sibyo ubundi aba bantu barinde babagerageza ntambe nabo kubera yuko nibyo mamwicaranye nyine ariko kwicira ijisho ati turasohoka tujye hahandi ariko umwigisha atambutse arangijeho ijambo ry'imana sibyo umwigisha amaze gusoma iki ijambo ry'imana arakuyoboye utari muri gurupe aba muri korari utaba muri korari afite
amateraniro ajyamo ya nimugoroba wende ubwo ndabivuga nko mu mwisi tambutse muri make udafite nayo materaniro yagiye arateranira muri telefone ye byaroroshye byaroroshye tari mana telefone zine mu yagusha none ziri none se telefone nizo ziba kontorora cyangwa nibo bazi kontorora zibagusha gute ko telefone ari wowe uyijyamo ari wowe ukanda aho ugomba gukanda nukanda ku buraya nibwo buri buze nukanda ku basomana baraza yego kuko ntago telefone itwara umuntu ahubwo umuntu niwe utwara telefone nukanda ku ijambo riri buze nukanda ku muhanzi w'Imana ari buze nukanda ku baniga bari buze ni gute umbwira ngo telefone iyobora umuntu ufite ubwenge deja ufite n'ubwanwa uzi gutandukanya icyiza n'ikibi ubwenge n'ubwanwa eh umuntu umuntu ufite ubwenge n'ubwanwa uri kumva kuko umuntu ufite ubwenge ufite n'ubwo bwanwa umuntu mukuru kuvuga uko biri kose ariko wivuga ku bwenge n'ubwanwa kuko abakobwa ntabwo kuri ko bavugira se oya ubwenge gusubwo n'ushyira mu bwanwa ugura wibikize ubwo nshatse kuvuga abantu bakuru bazi cyo gukora telefone se ni kugusha uravuga ngo niyo yangushije nkaho telefone ari yikurusha ubwenge ni wowe wigushije kuko buri kintu cyose iyo ugiye hari byose bihita biza abambaye ubusa uko batanga care byose biraza ijambo ry'Imana dore wa mugabo mugore mu masharirende yego impapuro zose zose ijambo ry'Imana ukita wiruka ukira uko turi magira koko ndirimbo ya nza fratwe wagira ko sawa ugatangira kureba ibikwica ibikujyana mu mubiri ibikugusha ureba ibikugusha ibiguha imbaraga ntibiba bihari ntako si Imana ifite aho ngaho urwo rubyiruko rwo mu rusengero haba ibiterane by'urubyiruko mu rusengero haba amasengesho y'urubyiruko mu rubyiruko bumva ijambo ry'Imana ariko cyumweru mu rubyiruko habaga amateraniro yo mu mibyizi impande zose nubwo shitani yagiye atega imitego Imana yagiye nayo ishyira ku buryo bwo gukizwa uburyo bwo kwihana uburyo bwo gukiranuka inama z'abakuze iz'abatoya haba ari ku ishuri haba ari mu rugo ibintu bibubaka birahari n'ibibasenya birahari buri wese ubu umuntu udafitanye ikibazo n'Imana ni uruhinja ni umwana mutoya utaragira ubwenge ariko abandi ibi bica birahari n'ibibakiza birahari buri wese ajya yihitira ikintu rero cyabafasha ni ukwegera Imana hari ndi gutegura icyigisho cy'urubyiruko ni ukwegera Imana ndetse n'inama bahabwa bakazikurikiza sibyo kuko nta muntu uzajya kunywa urumogi atazi ko urumogi ari rubi buri munsi byirirwa bivugwa kandi simpe no kuvuga ngo ni rubi abari umweye bo bakabigiraho bigeze baba bagabo n'abantu ninde mugabo wabaye umugabo yanyweye urumogi umuntu wige wanyweye urumogi akarugira mbese akarushyira mu buzima bwe wigeze aba umugabo ninde hari umusore babajije ntibanabwira wanywa urumogi baramubajije ngo ariko sasha ngo uba wanywereye urumogi ngo rumaze kukumarira iki baramubajije yarumweye arabareba ngo nabaga mu nzu yanjye none nsigaye nkodesha ngaho nyumvira koko uko biri kose hari ibintu biba bifatika urwo rumogi bari kukubuza ese rugutera imbaraga rwongera amaraso ruzana vitamini n'urukingo rurinda indwara wenda ngo rutera imbaraga ibyo birabangira icyo nzi nuko bakwiye kurebera no kuba rumweye nta muntu muzima nk'uru rumogi nta muzima wabona abari mu ishuri akaba arivuyemo uri kumva umuntu nk'uru rumogi wabo nta kintu batunga ariba biteye ubwoba umuntu nk'uru rumogi ntashaka kuba umugabo yaba umugabo atese ko ruba ni ikiyobya nyine ubwenge buba bwayo ubwo rero buri wese azajya ahitamo satani yarabateguriye n'imana irabategurira ariko bashingiye ku kuntu ari abantu bakuru bazi ubwenge bakuze bazajya bihitiramo kuko njya mbwira urubyiruko ko icyo uzaba cyo ni wowe ugihirimbanira yego ubu byaranoroshye kera bajyaga birata iminani y'iwacu amasambu y'iwacu byari n'itegeko ko abana ubaha umunani ariko ubu siko bikimeze
umubyeyi azajya nk'umwana umunani wamugiriye umumaro wamubereye umwana mwiza ariko nta munani urenze kurihira ishuri yego nyine ni gute warihira umwana kuva mu wa mbere gardienne kugera mu wa gatatu n'umunani n'ubundi uriya ni umunani urenze kumuha imanuka uriya ni nawo munani mwiza kandi unihutirwa kera umuntu yigiraga ikiraro akavuga ngo nzajya mu bya data ubu byasobewemo papa wawe none wigira nabuka ngo urumogi ntabyo azaguha kandi ntabwo uzajya kumurega ubwo ni ugufata ikaramu akiga ni munanira cyo kuvuga ngo iwacu ni abakire niba pfase uzakomeza kugira ntukira tumukire bw'iwanyu kuko nabo baba barabushatse mu gihe banganaga nk'uko ungana bivuze rero niba nawe ushaka ko abana bawe bazajya bavuga ati papa arakize nawe ugomba muri iyo myaka ugomba kugira ute kubiharanira ariko ngo urubyiruko rwo mu nsengero ngo ngashobora kurinda agwa mu cyanga kiri muri kwa jenara yesu ngo umukobwa akamukoraho ati mbiswa umusore akamukoraho ati mbiswa ati kimve uti yesu hari abadayimoni birukanwa n'amasengesho sibyo hari n'abadayimoni birukanwa no kwirinda ibyo rero ngo ni ikinyivu bisirize cyanyivu ni kimveho mukarinda mukora ibyo mukora ukiriti mba ati yesu we nta guhamya ngo yesu nyine nawe nyumvira aba urubyiruko rwo mu rusengero rwo rufite ibyago n'amakuru kurusha n'abandi ariko urwo mu kabari ntiturarugeraho ntabwo turarugeraho ariko urubyiruko rwo mu rusengero abantu umuntu wumva ari urubyiruko kandi akaba ni n'umukirisito we yitegura ikiboko ikiboko none se imana hari imiyaga izashyiraho imana yatanze yesu itanga amaraso itanga ibintu byose hanyuma imana irabahamagara nk'urubyiruko bagirirwa ubuntu bajya mu rusengero bumva ijambo ry'imana bigishwa uko bakwiye kwitwara utakwigishiriza mu rusengero arakwigishiriza ku ishuri hanyuma nugenda ukigira nabi se imana urumva hari imiyaga yashyiramo izajya ibahana nyine oke noneho rero urubyiruko rwo mu rusengero turuvuye hati turikwiye kwirinda ibishuko rukirinda ibirurangaza rugasenga none se wa mwana uri hariya hanze wabaswe n'ibiyobyabwenge utarabonye umubyeyi utaragira umuntu wo kubona umubyeyi umubwira ati gana inzira y'urusengero utarabonye uw'umuhugura wakuriye mu bigare bibi mama shirire wakora iki ikintu iki inama nabagira ni zimwe bose ni ugusenga kubera ko ibintu kandi nawe bimwigishije ntawabimwigishije ariko reka nkubwire ubonye abantu bakurikirana ijambo ry'imana ntibadushyire mu bikorwa njye hari abanajya bampamagara mama shariye turagukunda ntabwo dusenga ariko dukunda inyigisho zawe njyewe nta nubwo nkirijwe sawa apfa kuba zikunda apfa kuba yarazikurikiranye apfa kuba yarazumvishije none se reka nkubwire ko bavuga ahantu bati ahangaha barimo gutanga akazi umuntu akiruka nkajya kudepoza akaba amenye akicara aza ahantu hari buboneka ikiraka akicara aza ahantu abari budepoze akicara aza ahantu wa mukobwa atuye akahakurikirana paka ahamenye muri make kuki bamenye gushakisha iby'ubu buzima kuki umuntu aba amaso aba amatwi abanguye ati izakina ryari reyo apera izakina ryari akicara ati ni akahe gafirime ka kuki ubundi bamenya gukurikirana ibyo ngibyo ariko wakumva puburisite aha hari igiterane ibyo si ibyanjye yego nyine ibyo ntabwo bindeba yakumva wenda hari n'ijambo ry'ima akumva bimuteye isesebe uko biri kose reka nkubwire hari ikintu imana yabitse mu bantu nta nicyo bazireguza yatubitsemo ikintu cyitwa ubwenge bwo gutandukanya icyiza n'ikibi dore ikintu kitazakurikiranwa mu rubanza ni ihene ni inka ni inyamaswa ni inyamaswa ari iziguruka ari izo mu mazi ari izo ku butaka nta kibazo zizagirana n'imana ariko umuntu imana yahumekeyemo umwuka w'ubwenge wo gutandukanya ikibi n'icyiza uwo ari we wese afite urubanza uko biri kose kuki umuntu amenya inzira ijya mu kabari kuki atamenya inzira ijya mu rusengero kandi ubwo hari aca ku rusengero ajya mu kabari sawa rero none se ubwo tugenze gute urusengero rurahari arabizi ko basenga sibyo kandi n'akabari karahari ariko umutima we ugahora he ugahora mu kabari muri iyo telefone ye akumva uturirimbo nyine tw'ingwatira nitwo tumunejeje nkoraho n'utundi utamenye nyegera nkwiyegereze akumva n'utuntu twiza ariko haza indirimbo y'imana akumva isesemira haza amaraso umujinya ukamwica bavuga yesu ati ndumva ndebye uko biri kose nta kintu bazireguza ntibakizwe basenge naho ubundi niba badakizwa baba ari abakijijwe badakijijwe neza baba ari abadakijijwe
bose nubundi ngaruka z'ibyo barimo zizabageraho pe kandi batangiye no kubibona nibakizwe impamvu mbabwira gukizwa imbaraga y'isi ifite zo gukurura urubyiruko ni nyinshi n'ibishuko ni byinshi kandi noneho guhari ibiki hari n'ibindi bizaza tutarabona ariko nta kindi kintu cyadushoboza cyabashoboza ni ukubana n'Imana bagasenga ikabashoboza Mama Charlene arakoze cyane. Ni sisirahe. Kujya kure. Wowe ntubona kuzenga. Ntitubana hasa sinkuzi. Wowe se kucyo utabijyamo. Uzibeshye noneho. Uzapime gato yurebe ibibazo uzahura nabyo. Yego. Nawe ubu ufite ubwoba. None se wowe ubu umureka nkubwiye. Yego. Mubisirahe. Wowe wifatiye inkumi. Muri twa dukobwa twirirwa tugutereta. Utuwese. Unde. Bakunzi bakwize na Yesu TV. Mama Charlene aho harambeshye utu uko muri kose ntango twabura n'impamvu tugutinya no kuba wadukaniye kucyo dukanira se wowe uri kumwe n'agakumi agakobwa ukiri gushumikana dore mpora nkubona hano mu kazi buri munsi na telefone yo gucatinga sinzi kujya ubibonera umwanya sibyo kuki subyirinda no kubyanze nuko uzi ko yakuniga n'Imana yazakuniga n'ibeshye Ya namba badi ariko nanishatse gusobanura nkubwira ko hari ibyo nawe wirinda gukora kandi ukeneye ariko ukabitinya kubera gutinya Imana cyangwa kwanga kwica imbere hawe Yes Mama Charlene arakoze cyane ku mwanzuro mwiza ahaye urubyiruko ikiganiro cyari kigenewe urubyiruko ariko n'ubundi nibyabuza n'abantu bakuru kucyumva kuko burya izi nkuguro nta zitareba kandi n'ubundi nibyabizikorwa n'urubyiruko no mu bakuru n'ubundi bigize ute nta bantu bakuru se bakora ibintu nk'urubyiruko rukora na rero ntabwo ubusambanyi ari ubw'urubyiruko gusa ubusinzi si ubw'urubyiruko gusa niyo mpamvu hari igihe habaga hari nk'abantu bakuru n'urubyiruko bicaye ahantu nk'umunyemana avuga ati abasambanyi bariho hano n'ibihane ukabona abagore n'abagabo bose baracebutse bari bakareba abasore ati n'abakobwa ati ni mwihane mwabana ariko burya nabo bakuru bagira ute bagwa mu byaha rero Mama Charlene ugiye gusenzera urubyiruko rwabo rwakiriye Yesu urusabe n'imbaraga zo kuguma muri ibi bintu kuko isi n'umubiri na Satani birarurwana cyane ariko wibuke unasengere rwa rundi rukiri mu biyobyabwenge rukiri mu kabari rukiri ahantu hagiye hatandukanye narwo urusabira Imana irugarurishe ukuboko kwayo kubugwaniza none nziza gusenga uratanga nimero yawe ya telefone kugira ngo umuntu waba wifuza kwakira Yesu umwami n'umukiza cyangwa kugira ikindi yakubaza cyane ko n'ubundi unamukeneye nimero n'ubundi wajya no kuri Mama Charlene ufishe kuko nimero ziriho ariko uraza no kuzitanga hano kugira ngo urubyiruko cyangwa se abandi bantu bifuza kuvugana nawe bakubone ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Imigani riravuga ngo ngo mwana wanjye ngo umva kandi emera amagambo yanjye ngo nakwigishije inzira z'ubwenge ngo ntuzaziteshuke ngo uci iburyo cyangwa ibumoso ngo kubera yuko ari byo bizakungura mu myaka yawe yose yo kubaho uko biri kose rero urubyiruko rusenga nibagundira ibyo bigishijwe ngo bihamane kuko ari bwo bugingo bwawe nibaguma n'ibyo bigishijwe kandi n'ibindi bigishwa bibitera umugongo kubera ko birabareba babihamane kandi babishyire mu bikorwa hanyuma tugiye gusenga Imana ariko Imana yabatoranyije ari urubyiruko ni amahirwe bafite akomeye kuko twebwe twahamagawe dukuze urumva hari ibyo twabuze iyo tuza guhamagarwa tukiri bato hari ibyo twari no kunguka iyo uhamagawe uri muto uba ufite amahirwe aruta y'umuntu wahamagarwa akuze kuko ubasha kubakira ubuzima bwawe muri Kristo bikazakugirira umumaro mu minsi yose yo kubaho ikindi cyigisho cy'urubyiruko rero tuzakomeza tubikurikirane kuri Mama Charlene Official kuko ni gutegura amapisode yo kuhugura urubyiruko cyane bajye bakore subscribe kugira bitazajya bacikana nibuke akazogera yego reka rero dusenge Imana ni ukuri mbaragize Imana Mana ya Isaka na Yakobo Mana y'ubutware n'ubushobozi Imana y'imbaraga zitarondoreka uri Imana itabyara ngo ijugunye ku muhanda abo wabyaye ubasha kubaheka no kubarera ndetse ubasha no kubamenya aka kanya twari turi ku mpuguro z'urubyiruko turabasengeye kandi turi kubashinganisha mu izina rya Yesu
baragowe kandi bararushye ndetse barananiwe bafite ibibananije byinshi aho bari mu bihugu bitandukanye abanteze amatwi aka kanya buri wese afite ikimuvuna n'ikimugoye hari ibyo bagumanye banga kwatura hari ibyo bagize amabanga byabatunguye ari urubyiruko hari ibikomere bafite mu mitima yabo hari ibyo bagiriwe n'abantu bakuru hari ubwo bahemukiwe n'abakuze bituma babigumana kandi byaha biboza ubugingo ndakwinginze aka kanya iri jambo n'ubu butumwa iyi message tubahaye aka kanya izi impuguro tunyujije kuri Kwizera Yesu TV babikurikirane kandi bibahindure bibagirire umumaro mu buryo bwose kandi tuzabone umusaruro w'ibyiza kuri bo komeza ubungabunga umutekano w'ubugingo bwabo ubagire inama kandi batere inkunga cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu amen imana rero nibaho umugisha dukunda urubyiruko kandi tubitaho tujya tunabasengera kandi n'Imana irabakunda kandi namwe mujye mwikunda kuko muri amaboko y'itorero muri amaboko y'igihugu muri amaboko y'imiryango yanyu muri abantu bakomeye ejo bundi Imana izabakuramo muba bagore bavuga ubutumwa bwiza kurusha mu masharirene muzavamo abagabo baba abapasiteri muzaba abaperezida muyobora ibihugu tuzaganira ibintu byinshi Imero zanjye za telefone ni 0 7 5 6 6 8 mbifurije amahirwe masa yo kwitwara neza imbere y'Imana Amen.